Amfa nurongorwa uzabyuka uvuga ati munterure imyenda. Nese abamarine n'abandi baba bashinzwe iki? Waraye urongowe. Oya, abandi bazaba bahari babishinzwe. Rahera sha, ko ushobora bikumbuye shawe. Umuhungu wawe mushoka mugiye kubana mutarakuraho amayeri. Oya. Umuhungu wawe se ntabwo biza bikusaba na rimwe. Ndetse witotomba wivugisha bagwa inyanya ebyiri, ubundi ushaka zingahe? Yehoresha. Ngende sha, wagicucu ndisha. Ubuse hari ikintu ugeze nko kuvana mu gitondo wavuze ngo isukari yarabuze? Ukanywe basi. Waje gukora amafaranga kunywa ibyayi. Abantu barumiwe shaho. Umuceri washiririye ngo wahiye, hasigaye inzoga. Wanjerere wuje ku cyana byagenze bite? Ni injere, si injere ko zibwejagura mu bihuru? Urabona hano ndi mu bihuru. Ninjere itabwijagwe bibuza kwitwa injerere. Sheri, wabuze koko abakozi bazima. Tunaona wanatoka mfestiere, barimo bagiye kuva muri vestiaire. Ariko ntacyo aha, ibyo ngibyo wenda. Ama kilikuwa tunaona kile kichezaji kinataka pigana na Namubonye. Eh? Uriya mukinnyi we namurabuswe rwose. Ona. Ariko sinabwo ubundi simbona wagenda kuzi sha, witwa nde? Ngewe? Eh. Ubundi kera ntaratangira ishuri banyitaga Kibuka. None buri kabwa. Okay, icyo nshaka ni ukunyereka kwanza abantu unyereka ibyo nakwishe ubushize. Kabiri. Hindura, zamuka. Ibyo birahagije, kora unyereka ibindi. Tera ndebe. Ni isazi neza neza. Ingume. Urabibona. Ingume, tera ingume turebe. Yego nyagasa. Kosha nkubwiye ko uri ubwo ni ubugari ukoza mu isosi ukarya. Ariko utareka amayi we. Shyira hasi. Ubonye ko mise ngafa. Sire nyangaragata kosho. Kodire mushenzi wa noma. Ndakubaza ngo wowe. Ndakubaza ngo Niba abapatse b'abanyamitwe. Shyira ahangaha. Iki se? Oya, ndeba ndebera. Uko karabo dia. Ndebera. Papa wambabaye. Nta nkweto mu rugo zihari. Inkweto. Uyu mukubita urukweto fata inkweto. Iki. Papa wambabariye. Ntabwo iki kuki kimutimbura. Koko bengogo. Oh no. Neza ubundi urinda kumwita uri papa. Papa, wowe uri papa, ntiduhure hano mu muhanda. Papa si umusirikare. Twavuganye kuki? Twavuganye ibiki ko utangiye kunkubita, nanjye ngomba kugukubita noneho. Nanjye turarwa. Ariko twavuganye kuki? Sinakwiye ko Ntabwo ari papa. Papa ni umusirikare. Things say they wide. Kavogeshe nduri berenge wanturiwe wamuka kamubwira ati shiri aka gahungu nako aka gasaza urabona uyu yari yarapfuye arazuka, uri kubyumva? None ngo abo ntibabyara nawe ubwo bimanyi bataramubyaye, uyu ngo ni inturumbutsi yibereye aho ngaho, none ngo yariye imiti. Iyo umuntu apfuye akazuka aza mu bazima. None se nyine kujya mu bapfuye. Oya nyine uri umuzimu, ni ukuba waje kudutera. You will move out of this house. Ariko bose ufite umugore mwiza. Akinyama turi ibigira ubwenge. Sohoka vuba ariko. Uko wagira ngo yisiga mayoneze. Mayoneze. Uyu rero bamuhaye imiti y'uburwayi bwo mu mutwe ntiyayimara, niho gutera ikibazo. Genda uzane iyi. Nshiremo jezi yanjye ya Liverpool. Nakuye. Nakuye ami nakuye. Upfuka nk'ikinyabwoya wawe. Oh my God. Ubwenge. Ubwenge. Ukaramizwa amabuye rwamuka ibindi. Ugira ubwenge cyangwa ni izina gusa? Ntabwo uri kubona ko mfite ubwenge. Ubwenge se bo? Ngende kuri byinye mu kazi ukambarisha nabi. Ngende uzane hano. Zana ubugari bwanjye hano. Soni. Ukama. Sorry, oh, sorry, oh. May God not allow them, may them kill you. Urabona kariya kabwa kareshya n'ifuni ihamba imbwa, ihamba injangwe, nako ihamba imbwa. Nawe uramutuka cyane. Nose uriya reka nkubwire, iyo umuririmbiye ararakara, iyo umututse nibwo yishima. Nzovu ni kuriya ameze, nzovu ni nzovu nyine, ni we wese nta kintu aba aguhisha. Ariko arakubahuka nkababara. Ariko nyubahuka bitandukanye n'umukozi nazana akanyiba. Oya, hano ino. Ayi wasura. Bose. Iriya moto wawe wangije koko, nyijyane ku zuba cyangwa nyireke? Ngo? Nyijyane ku zuba cyangwa nyireke? Kandi urabona n'ubundi imvura irashaka kugwa, kandi iratose bye, wagira ngo warabimenyeho amazi cyangwa hari ukundi wabigenje. Ariko nyamara urababaye. You think say they wise? Apostle, we hear of this. Abebe hari umuntu gato kuko ni metero ntabwo nigeze no kumenya sinzi amazi muhaye amazi menshi yapfa. Nzovu, Nzovu, uhereye none umenye ko nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Wabyumvise? Wabyumvise? Ubanza ure jya mu nzu, ujya kurya, jya kurya.